hano nasa n'ufite. Nose ubugira ngo muri ki warwana. Wakabaye ujya gushaka ibyo kurya tugateka ariko ibi byana biransetse. Gateka amabuye. Reka papa ugisaraho. Papa, yawicaye hano nasa n'ufite. Nose ubugira ngo muri ki warwana. Wakabaye ujya gushaka ibyo kurya tugateka ariko ibi byana biransetse. Gateka amabuye. Papa ugisaraho. Wajyana kubibwira mama. Iki cyanara nushaka kuyimubwira yangira iki? Tukona misha imbaraga. Ariko papa ujye komeza wigira idari. Mutuma nigenda uzakabona. Ariko ye wakuhosha ukagenda igihugu ari Kigali. Ahubwo itunga mpaguruka Imana igenda ushigenda. Ariko papa ndagiye ariko uzakabona. Ariko mama ubu ko ndajya hehe? Unabasha papa ubu ko nabugenda. Ibi ntabwo reka njya gushaka akazi. Ariko mugabo icyo nshaka nakibona. Mwana nabwirwa n'iki ushaka. Abagabo bitajye baraho. Ariko mugabo ndi kukureba akareba utaramuka. Niko wa mwana ubu washobora kaye kazi ko. Atakugira itari. Kazi kose ndagashobora. Ariko wa mwana ubu urumva wakora cyo koza uretse kugushyira ku ishuri. Wa mugabo nasenya navoma nakubura nakoze ibyombo ni byose nabishobora. Ariko maguruka n'itari. Kado ubu ntabwo usize iwanyu. Iwanyu baza aho wagiye. Kura ubwo utaje mwana. Bayi makazi. Ibiri byose bireka. Sha umva Kadogo rero gendere ujye iwanyu babwire baguha amakaye ujye ku ishuri. Nge ntabwo naha abana batoya akazi. Gute? Ariko mama uriya mugabo nyanze uvuga ko ndabigiraga. Ariko mama uvuga ko ndagenda. Nta n'umuntu wazanga nyine ariko kujya. Ariko mwana we uvuga ko ndagera neza. Ariko mwana reka nkomeze wenda ndabona icyo kurya. Yewe binanyuze pe uyu mujyi nzawushobora cyangwa mbega cyane kwaka ibi ntabyo reka njye kujya mu ndwara zindi.